kwitabira inama y'uyu mugoroba. Nina, umeze neza? Okay. Sharon, umeze neza? Umeze neza. Ubwo rero impamvu nabahamagaye nagira ngo mbashimire ku gihe tumaze dukorana muri marketing no kugira ngo turebere hamwe imbogamizi twaba duhura nazo mu kazi. Mbere yuko tujya ku mbogamizi nagira ngo nkuregere Sharon. Sharon ni umukozi wacu wo muri marketing. Iyo tugiye guhura n'abakiriya bashaka gukoresha mu mutwe, iby'imyenda nka tugiye kureshya abakiriya ntabwo bikozwa. Sharon, ibyo bavuga nibyo nanjye narabibonye. Yewe n'uyu munsi waje wambaye nabi, urabivugaho iki? Urakoze. Mu by'ukuri nize marketing kandi maze kuyigiramo uburambe bw'imyaka 5. Birashoboka yuko hari abakiriya bashobora kuza kwaka serivisi zacu bakurikiye izo zamini, ariko abo ni bake cyane. Njyewe iyo ngiye kwakira abakiriya bacu ngomba kumuganiriza nkamwereka produits z'ibyo dufite, karite zo dufite n'izo ducuruza, nkanamwereka inyungu n'umusaruro azabikuramo ntagendeye ku ibyo by'imyambarire. Ntabwo rero ibyo by'imyambarire numva ko ari byo bishobora kudufasha mu kazi kacu. Mu yandi magambo, urimo uravuguruza amabwiriza natanze y'akazi. Rena, guhera ubu uzamuwe mu ntera, niwe muyobozi wa marketing. Sharon, urirukanwe. Sura nsaba imbabazi z'iki, ubuse bw'undi kuzamuwe mu ntera ubabajwe n'iki? Sharon yiruka mu byarangiye. Yakwemereye ko azisubiraho? Sharon yemera kwisubiraho. Bose nakubabare ukajya wambara minisi yashya abakiriya. Kwambara minisi yimbyanze pe, ariko rwose namwe murimo murangora. Kintangaje ni uko muri gushaka kunsaba kwambara ibimeze nk'ubusa. Bose wo kugira nirukanwe mu kazi, basi mujye mumbara nambare zigera mu mavi. Amavi? Sharon uracyakina n'ubuzima. Muri iki gihe ntabwo hagikora mu mutwe, ahubwo harakora imyenda ireshya abakiriya. Rena wambare kuko wambaye. Thank you.
Abafasha iki? Nari nje gusaba akazi hano ariko nashaka kubanza kuvugana na boss. Shyiramo dokima aho uyandika. Nagerageje gucishamo nimero yawe, nimero yawe irananira.
ntegereza igihe kingana n'isaha nibwira ko wenda mwagiye muri break mbona ntimuje nta n'amafaranga nari mfite aransubiza mu rugo ariko numvaga ko tutabanye nabi ku buryo nimumara kumpa akazi mutaribonye imitike isubiza mu rugo ukazakura ku mushahara kubwira ibyago byanjye ntabwo byakunze nagerageje kugenda n'amaguru ngeze mu maguru arange niko kwegera umumotari mutekereza ikibazo cyanjye ngingenga ngo njyane mu rugo yemeye kuntwara ariko ngiye kubona mbona ninjije ahantu muri geto arangije anyereka umugabo ngo uriya akora akazi kose ni mu gihe ntatekereje icyo gukora ngiye kubona mbona barananiwe banshyize ku gitanda batangira kunkuramo imyenda nashatse kuvuza induru bamfuka umunwa umumotari aragiye kumbwira arambwira ngo ndemere umukiriya namara kunyishyura nanjye mbone kumwishyura umunsi nibwo namenye ko nabaye indaya natahanye umunaniro mwinshi ngeze mu rugo ndyama nk'igiti gusa nyine bwarakeye nitekerezaho ubwo naje gutekereza ibintu nakoraga muri kampani yawe ko nta kuntu ngiye nabikora nikoresha bose washakaga rero n'uyu nguyu muricaranye gusa hagati aho ngaho nagushimira yuko watumye mbasha kuba nahinduka rwiyemezamirimo ikijyanye na ruswa rero washakaga gutanga hano ntabwo twakira ruswa kuko dushobora kuguha akazi ukaduha ruswa maze nyuma tukazahomba ibirenze ayo waduhaye mwene data shahu mu by'ukuri ndabizi ko uri umuntu ureba kure kuva kera ye ubwo nakwirukanaga narikineraga wowe uhita ubifata seriye waratsindaga mu by'ukuri yari joke Nakoze gukurikirana video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire. Ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga?
Sharon yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame baranga. Kuko muri iyi si iyo udafite amahame akuranga, umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share, ohereza iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharon, ahari yahindura ubuzima bwabo. Rendezvous ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family, turabakunda. Dushobora kuguha akazi ukaduha ruswa, maze nyuma tukazahomba ibirenze ayo waduhaye. Mwene data shavu, mu by'ukuri ndabizi kuri umuntu ureba kure kuva kera. Njye ubwo nakwirukanaga nari ikineraga, wowe uhita ubifata seriye. Waratsindaga. Mu by'ukuri yari joke. Ntabwo byari byoroshye kuko hari benshi bitakunze. Nitwa Kamikazi Liliane, nshinzwe abakozi muri kampani. Uyu munsi turakira abakozi bashyashya muri kampani, tugiye kwivuga. Murakoze. Murakoze. Nitwa Mugabo Robert, aha ndi umukozi mushya ku mwanya wa IT Office. Akoze. Nitwa Munezero Pisto, nandi umukozi mushyashya ku mwanya wa accounting. Murakoze. Nitwa Kalisa Fredy, nandi umukozi mushya ku mwanya wa senior manager. Murakoze cyane. Hari ibibazo twateguye,
tugiye kubikora mu matsinda buri tsinda rica ukwaryo ubona umwana abikoze neza icyo muce nisaba yepfo impapuro hanyuma musome ibibazo cyangwa umuyobozi wa kampani aba akwiye gukorera abakozi kugira ngo batange umusoro muri kampani ni iki umukozi aba akwiye gukora gukorera umukoresha kugira ngo atamwirukana muri kampani ni ukuvuga ngo igice cya mbere ku bintu bituma kampani idatera imbere akura ku bakozi akazi ku gihe ugasanga abantu cyangwa agashyiramo imbaraga ariko bwite yakoze agiye agera ku kampani yatembere kudakurikiza amabwiriza ako kantu barakuyoboka noneho nawe ugakomeza gukora akazi kawe neza ushinzwe ikiba cyabikoze niba ushaka kwakira abantu kasitoma kenzi kasitoma yego nakureka tubishyireho hari amabwiriza aba yaratanzwe adakurikizwa muri iyo kampani rero kiba gisabwa abakozi bagomba gukurikiza amabwiriza bakagera no ku kazi ku gihe ibyo nabyo bidashobora gutuma kampani kuko wari umuntu umukozi yahembewe ku gihe bituma nyine yumva akunze akazi reka nabyo tugera ni kintu kimwe byose ndumva nibyo biraje ndumva
ukeneye umukozi wa kampani. Ari nawe boss. Nakoze ibitendo byinshi bigiye bitandukanye kugeza ubwo amafaranga nari mfite yahombye kubera kubura ubwenge. Twumvikane, mureke twumve ibyo mugenzi wacu avuga. Ntababeshye, njye ubwo nazaga muri ino kampani asanga bose ari we muyobozi w'iyi kampani, nahise ntakaza icyizere numva ko ntazabasha gutsinda n'ikizamini kabisa. Ariko burya itabaza rimwe ryabasha kwirukana umwijima ubuso bungana na hegitari yose. Bose ndato ko isi nisakaye buri wese yanyagirwa. Mwarakoze ku makazi. Mwakoze gukurikirana video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire, ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga? Sharon yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame abaranga, kuko muri iyi si iyo udafite amahame akuranga umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share wohereze iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharon, ahari yahindura ubuzima bwabo. Randevu ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family, turabakunda.